Hari ikintu kiba ku muntu ari ikintu kimwe, Imana kitanarenze tu, ariko ugasanga bagikweduye, bakigejeje nka Nyabugogo. Icyamamare bagomba kugikwedura aho, ntabwo twari twumvikana. Si ibihuha. Ibintu biraza No, si kugorana. igihuha. No, ikintu Emeline yashaka Vuga inkuru ya nyayo. Nyine Ureke ufite kuvuga ibimenyetso. igihuha. Kandi nanone Kuvuga ngo ifite you ikimenyetso. educate the time. Ikindi, hari ibintu abantu bihaye byo kujya basohora amavidewo y'abantu hanze nta burenganzira yaguhaye. Ariko wayifatiye ukayishyira ku mbuga, barabyemeye. It's the same Wowe thing. wayifashe ukayipositingira bakayikuraho, nta kibazo. Ariko wayigufasha gutunga icyo gihe byaba yakwinjiye. Nyine Ahubwo bajye baraguha ribiti. Ariko njye I think umuntu wenda yagakwiye gushyiramo ubumuntu nyine nk'uko yabivuze. Njye nibyo navuze. Ariko Njye nicyo kintu bitavuze ko abantu bagomba Mu gihe ugiye gukora inkuru ku muntu, man, shyiramo uwo muntu tu. A few moments later. Mary, waretse kunkura mu bintu ko atari ibyawe? Brian yarambwiye ngo njye mbirinda. Kandi mu izina ry'Imana nzambwira ko iyi videwo ni ukuri. Kandi atasobanumye ngo njye nkurindira ibintu. Yarasa kubirinda ni uko umuntu yemerera ngabanya ubwo icyo gifu. Ese nshaka kubikoraho? Unoze urashaka. Gushyiraho ingufuri. Reka urasarinde kuri intoki nigendere. None se wigende kuri kunkurakora wowe? Ibyo mbona. Emeye mu kibuno, ariko emera irinde, ndashaka kuntinya noneho. Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe. Ntabwo wakwisika muri rucupa rungana kuriya ngo nyababwiye ntiyangirike. I don't want peace. I want problem. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ubwo winjije iryo cupa rikagongana n'igufwa cyangwa rikagongana n'inzoka yo mu nda y'impiri, ikaba isatuye nk'igipande kimwe, rya cupa rikagukata amatirisi, waba urwana n'iki? None se wowe wiseka, ubu uriya ririya cupa rigukase amatirisi, ukabona rizanye n'amatirisi, waba urwana n'iki? Ugeze ukuri, nyamara urubyiruko rurarangiye. Noneho afite ukuntu agifata na kuraje, ukabona neza agiye kuruturikisha intoki. Bitewe n'ibintu nabonye, urumva noneho iby'ishanga nabyo, akibaza uriya mwana w'umukobwa ukuntu asa sha, igikobwa cyiza cyane we, mena nyagasani we, mbege Merine we, igikobwa giteye ifemba, buri muhungu wese yabona kumva yakigira ikigore. Ariko nagiye kubona mbona ibintu by'urusate rwasadukiye hagati y'amaguru, ngiye kubona mbona harimo uruntu rusa pink rumeze nk'inyama y'igitabazi, arimo ararukubita gutya, akubita, afungura, afunga nanone. Ayiwe data we, mbega umwana w'umukobwa we! Mbana n'ibiraya hano bikora ibibi, nta n'icyiza bakwikora, n'imiti ntibayifata. Iri cupa nubwo nabonye hari abari kurekarama ngo abakiriya n'abafana n'abakunzi b'iki kinyobwa ngo baje gusanga yuko iri cupa ari ritoya, ngo muryongere, mwongereho nk'agasantimetero hano hejuru, ngo kuko ntabwo riri kugera ku nyota kure iyo ngo aho bari kurigeza ntabwo riri kugeraho neza, ngo munongereho n'ubugari. Ubu bugari ngo ni buto cyane, ngo nabonye ngo ari nko gutunga urutoki mu kirere. Ndumiwe. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Abana b'abahungu baragowe! Mana, turindire abahungu bacu! Bari umuhungu w'inzirakarengane wicaye, wari inzirakarengane wicaye. Ufite umukunzi, afite umukobwa mwiza ute? Future husband. Kandi baramweretse ni wa Ndagukomeje, si uyu Emerine gusa, dufite abana benshi benshi b'abakobwa bangiritse muri Kigali. Mwa babyeyi mwe, muri kurera, muri korora, muri iki, muri gukora iki? Mwihangane simbatunze urutoki, kuko ndabizi ko umubyeyi ashobora gukora ibishoboka byose, ariko ikiri ku mwana we still kikamurusha imbaraga. Ntabwo mubona ko abana bacu baritswemo na Sekibi icupa koko? Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Ariko se reka mbanze mbaze, abantu bibanze ku icupa, mumbwize ukuri oya Banyarwanda, ndashaka mumbwize ukuri. Hari ahantu umuntu abona isura ya Emerine afashe icupa arimo ararikoresha ari isura ye? Cyangwa se munyereke tatouage Emerine afite nko ku kuboko. Ntarabwiye muzajye mureka ibintu bya tatouage, ayifata no ku icupa rya arimo arikinisha n'icupa, arimo ararikoresha. Nta hantu njyewe nari nabona Emerine, sindamubona, ntabwo nigeze mbona isura ya Emerine n'intoki za Emerine cyangwa n'inzara, ubwo ati yari afite inzara hano n'izi ngizi zirasa n'ahangaha, ati yari arimo arakoresha. My friend, kubera ikiba mushaka guharabika umuntu, muzi ko Emerine ubu ngubu ahagurutse akafata nk'abantu bagiye babishishikaramo akajya kuri RIB babafunga. Kubera iki mutajya mundeberaho mukavuga ati ese Dumba ko ibintu by'amacupa atarimo arabivuga? Ibi bintu bindi byose nta evidence irimo. Emerine ko njyewe ntarabona, sindabona igitsina cye, ntabwo ndabona igitsina cya Emerine da. Kandi abantu tujya tubona ibitsina byabo byagiye hanze. Emerine mwamuretse. Abanyarwanda narababwiye, nimuzajye mureba post za Dumba muzajye mwigendesera. Haza umuntu umwe ambwira ati Dumba, Emerine iri ngiri, azane na evidence, avuga ati Emerine uku ni ukuboko kwa Emerine n'icupa niwe yari yarifashe, uzane evidence. Nabonye abagabo benshi twajyaga twubaha ba ewana babirangije, barangije babigize gutya, bavuze ko bakoze conclusion ko uriya ari Emerine. Ni iki cyerekana ko uriya ari Emerine? Koze Emerine, njye ntabwo ndabona igitsina cya Emerine. Emerine probably. Kandi ikindi kintu ugenda kureba, hari snitch wafashe telefone, umuntu bamwohereza agastreak agahita agafata agafatira ku yindi telefone. Emerine baba baramusinikinze. Ni ukuvuga ko ukuyemo video y'icupa mwishize mwabigize ibintu bya danger, dushobora gusigarana Emerine ari umwiranda, ahubwo bamusinikinze. Turimo turashaka snitch, turimo turashaka. Muri ibigoryi, muri ibigoryi, muri ibigoryi, muri ibigoryi. Nk'ibyo ngibyo ntabwo ujya ubibaza ate se? Kubera abantu baba bafite amavideo menshi muri telefoni, bagita n'abantu bajya bohereza ibintu bya Baritazari, yajyaga yoherezamo n'ibindi bivideo by'abandi bantu badahuye na Baritazari, and then nabyo twagomba kubifata tukabyita Baritazari. Oya Banyarwanda, Banyarwandakazi, mutware abana banyu ku ishuri. Njye ndashimira ababyeyi banjye kuba barantwaye ku ishuri. Erega umwana mwamuharabitse, ubu ngubu ntabwo afite aho ajya, kandi ngo mwamugize ibintu by'icupa, icupa yabaye icupa. Ndashaka kubabwira Abanyarwanda, mutware abana banyu ku ishuri. Njyewe Merine ndimo ndamushaka ahantu afashe icupa ndahabura. Emerine, ndashaka kukubwira ko bagusinikinze, probably wari urimo iki, ariko Emerine ndashaka kukubwira, niba ibintu by'uburezi bita kuri mutaravutse ubirimo, bivemo, bivamo. Emerine, ibi biboro ntabwo, Emerine, ibi biboro si ibyawe. Nakunda kuzi ndakubona iboro ntuzi ukunda, ntuza ukunda boro. Nababwiye ko Emerine umuhora ubusa, sinababwiye? Reba hariya, hariya urebe naha, uwo ni Emerine. Iyo si yo videwo y'icupa? Ubu urabona ni Emerine. Iyo si iminota iri hariya ku icupa, iyo ngiyo si ibibyaye boro. Ubu rero ku icupa urabona aka kaboro kadasa na kariya, uwo ni Emerine. Njyewe n'abakobwa banjye baba basanze bakambwira ati Dumba ni wowe muntu tuzi, ni wowe.